Wagenze neza. Nakekaga byose kuri bubigire ngo umunsi wagenze neza. Kubera iki? Sinabibonye se ko wishimye? Ndishimye. Tugeze mu rugo. Karibu rero, karibu uruhuke. Sikonaniwe. Ihangane. Sini hano ko mbona wajyana abantu bakoze igihe. Sha, urahari ariko umeze neza. Wese. Karame mabuja. Nizere ko wateguye ameza. Rwose mabuja, narangije kuyategura. Ni karibu ku meza. Urakoze. Njye gukaraba. Ndashonje. Ndarushye byose. Wow. Batetse ikintu ko nshonje. Batetse ikintu ko nshonje. Ndabijya, ndabijya. Mbona. Kano nuko yatetse neza uyu munsi. Meze neza cyane. Jessica uziko Jessica yakoresha ikihe kirungo? Ndareba yateguye neza biryoshye. Ubona pesa wowe. Jessica azi kuri azi ibintu. Ibitekereje ati. Yego ko Kandi muri aragerageza. ibi ngibi wasanga utigeze unamubwira ko aribyo turi bunakire. Nta nubwo namubwiye ikintu ari buteke. Jessica amaze Ariko nyine urareba. Amaze kubona. Cyane pe. Jessica, Karame. kubera bino biryo watetse, ngiye rwose ndaza kugurira fanta. Urangurira akantu rwose. Jessica, ifanta neza. Iyi ni iyanjye. Umushyitsi ari umushyitsi twari Yose. twayiteguye. Yose rwose. Yeah, umushyitsi twari twayiteguye. Turaza kumugurira. Murakoze, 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 murakoze mabuja, murakoze. Wakoze cyane pe, wateguye neza neza. Iyi yose. Jessica ni umwana mwiza. Cyane cyane. Ntituzamwumva. Twambaye. Bon appétit. Mukomeje mukora. Kandi byinshi ahubwo. Mukora. Ariko Jessica ntabyo akoze. Ntabwo Jessica ajya rwose. Umugani. Chérie, reka ngufashe ariko ngufashe. Yes. Eh. Cyane. Niyo mpamvu wemeye. Nanjye ariko ndagukunda. Ndayibona. Nanjye ndagukunda. Mpamagare Jessica aze gusenga. Uranyibukije akantu ko nanibagiwe. Nibyo pe. Niyo mpamvu njye ndeba nkora inkurikizo zanjye byose mpamvu byaje gucaho. Jessica ubwo ntabwo ndabikunda. nyine ntabwo ameze nk'abantu usanga basamaye utamenya ibyo barimo. Umwana mwiza. Mama ndumva nshaka. Urabona mbwiye muzamara imyaka 2 none bisi. Nyine ubu ngubu byanze. Byaje. Nshaka umwana. Kumbe wagiye guterura kwa kanaka. None se si wabirebana ndashaka umwana. Ndabibona. Mpamagare Jessica wowe. Wagize agasore twagize. Nagize agashyari aho si uguterura umwana. No hari igihe njya nimajina mfite akana. Wa mwana twagiye guterura urabona wamukunze cyane, nawe niteguye ko yubinzira. Mpamagare aze ku meza. Jessica, Jessie. Ngwino dusangire, ngwino dusangire. Nze dusangire. Nta kibazo, ngwino dusangire. None se rwose naretse nkajya gusangira. Nta mpamvu kujya kwiga mu gikoni. Jessica, turagukunda. Nta mpamvu. Turagukunda. Ahubwo buri gihe ujye uza ku meza. Igihe tujye dusangira ubimenyere ko tuzadusanga. Nta mpamvu kujya kurira mu gikoni. Impamvu ahandi nari imenyereye kurira mu gikoni. Ariko twakubwiye ko tugukunda, twe turagukunda, tuzajya dusangira. Ya, murakoze. Ahubwo Jessica ashobora gusangira. Bon appétit. Merci, chouchou. Biraryoshye mana, sinzi pe. Jessica, ubu ko nta amanota abiri. Basinzi uyu mwana, sinzi. Genda muze amanota ntawe. Biraryoshye cyane wowe. Jessica, njyewe njye ntekereza ko amaze kumenya ibintu nkunda. Gusa nanjye biranshimishije, yewe mwana. Jessica. Meze neza. Ibikorwa neza, teguye neza, nubwo ibintu bijagaraye umwana. Murakoze Kandi cyane. nawe na smart, gira isuku. Murakoze. Jessica, ndagukunda. Nari narabwiye madamu ati kubera uko twari ati akazi uzahita ukavaho underere umwana. Abakozi ngiye mbabona bateye ubwoba, aho ariko bamwe kubona ngiye mureba umwana mwiza, avuga ati "Baby, none mbwira madamu none uzajya ku kazi, ariko uzafate Jessica neza, kuko nitumubona tuba mu kazi rero urumva rero ntituzagombe Jessica, turagukunda, uzaturerere Nanjye ntabwo akabebe." nzabatenguha bose. Uzaturerere akabebe ko turakwizera, tubona ko Murakoze cyane. wafata neza akabebe. Chéri, bon appétit. Jessica, kutarya yego nga twebwe tuba twananiwe no gusohoka. Tuba twagiye tujya mu mashopu, ahantu tuba duhaze ntutwishime. Biryoherwe. Ahubwo we iryo kandi mbona. I think birasoje.